Te amo mi país. Ya ha umuti mora shido kango mora na numanzi ubumbanda umuti ngana mchirizi yango ni ambasirure mai vyanje ya rubonye kandara miji suviso giriza mutangire na kubiswe ni mbuwa mbukwe wiki giriza wanchiri ya marenga kura mwakwarenye ahasa hawe umuti manama anuanjera nijizira hera kora na numanzi mubaru chile durema ubateje tubachu kwa muhawe numana nasone bibiri ya nifana mitangiri rongiza mujanchu Ijo somo ndiriba mbohoi matayo Ijo somo ndiriba mbohoi Maniko Ijo somo ndiriba mbohoi Yesaya Ijo somo ndiriba mbohoi Muri Yakobo Itani ikisubizo mbura makarenye Itani ikisubizo mbura makarenye Ako suri maa kwa kuri yenye Ujula wuna wapaga subara kwa yungu nume Amamu mutavera kwa kuri yenye Batamikwa magambo ubwo bakagushoka bakagutera ubwoba bakagutega iminsi ya mago Ingirente nakora iki ngo nibohore baburiye urabona bapaga subara kuri umwe abantu batabera baburiye rero urabona bapaga subara kuri umwe abo mu bufuzi twababuriye rero urabona bapaga subara kuri umwe Umutekano twababuriye ngero turabona bapaga subara kuri umwe mukomere cyane umukunzi wanyu mako kandi ndagarutse nkuko bisanzwe ndagarutse ngo twiganirire tuganira hari ibintu nkunda kuvuga burya abantu bakagira ngo wenda se ndi kinanira amana cyangwa se ndi giheza bugingo cyangwa se zinzu rumi nabivugamo nkunda kuvuga ku bintu bijyanye n'iyobokamana ibintu bijyanye n'imyemere ibintu bijyanye n'amadini madini yaturutse iburayi ndagaturuka muri amerika gaturuka ku isi hose agana muri afurika ariko byagira iwacu mu rwanda aho bikaba ibindi abakozi b'imana babuyiwe irengero turabona abapagasi bakorera umuntu umwe maze iminsi nibaza ibintu byinshi cyane ku ntambara ziva iwacu nako ziva hano zijya iwacu mu nyungu z'umutungo ariko ngategereza nkibaza nkavuga nti se aba banyamadini bafite amadini yose aturuka hano aba mu rwanda raporo bafata z'amadini yabo iby'umutekano aba pasiteri ntacyo babivugaho cyangwa niba bapagasima ko yaririmbye aba banyamadini iyo babona abanyarwanda bafatwa ku ngufu baterwa inshinge ku ngufu hari ikintu baba bashobora kuba batangaza mu rwego rw'isi bavuga ati rwose abayoboke bacu barasumbirijwe barageramiwe mu gihugu bita u Rwanda aba banyamadini niwe musanzu niwe musaruro bashobora kuba batanga mu karere kugira ngo abayobotse ndavuga abahumini babo abakristu babo barengana mu gihugu cy'u Rwanda bagire icyo bahindura none se uyu munyamadini ukorera FPL y'umupagasi y'umudema y'umupasiteri azagira ikintu avuga ku bakristu be kandi afite inshingano ebyiri inyamukuru ariyo kurebera FPL ko amahano ikora ko nta uyamenya azagira ikintu afasha ku banyarwanda binkunda kubyibaza kuko urebye nk'urugomo rwakorewe abanyarwanda nakomeje kwitegereza ndareba navanirika ndebo ya madini yazanye agakiza avuga ko yazanye ivanjili mu Rwanda ko aricyo yavuga narabuze kabone ni Roma ha ni ngo bavuga ngo ni wabo bakirisitu
nyamwinshi ku isi narategereje muri abandi bita protestanti narabuze nta na kimwe nigeze mbona nta ntabaza nabonye akaba ariyo mpamvu nkomeza kubwira abanyarwanda ngo nujya gushakira Yesu mu kiriziya cyangwa mu rusengero uzava imisa yikebanye nujya gushakira Yesu mu rusengero uzava imisa yikebanye nta uzabona uzahava na burudani bazabyina bundi basoreshe mutanga amaturo ubundi hasigaye FPL ni kujwibura uzimenya ibi munda kubivuga kubera ko indirimbo niso bapagasi ntabwo ari ikintu cyangwiririye ubwo mu itekinika rya FPL mu matoro ya 2023 banshatse ibyaha nabamwe mu muryango wanje hari kuwa gatanu amatora azaba ari kuwa mbere kuwa gatanu ubwo batangiye kungendaho runono ngo twabimenye ngo gukorana n'uyu icyumweru nanjye njya mu kiriziya ngo niyambaze rume wenda se yandengera nsanga ahubwo niyo shitani yicaye umubwiriza atangiye nk'uko mbivuga ati ubutegetsi bwacu twabuhawe n'Imana yo mu ijuru baratangiye bagiye babereka za ntore babahaye amafaranga n'ubutumwa n'ibiraka bidafatitse ati abahungu ba runaka ati bifatanije n'umwanzi yampaye numva ahubwo nigiye bagiye kuvuga nashakishije rero uwo murongo ahantu waba uri muri Bibiliya ndahabura pe muri Mateyo no muri Mariko no muri Yesaya hose narabivuze ubwo nibwo navuye mu rusengero nyine misa yikebanye Yesu nari ngiye gushakayo ndamubura kubera ko nari ngira urusengero kwa ngo niringire Uhoraho bwari umenye nari mfite buto ibi bintu ndabivuga kubera ko akenshi hari igihe abanyarwanda bishuka akabazi neza ko pasiteri we ari umukozi wa FPL ari umuntu ufata imyanzuro y'ikinyoma ari umubeshyi warangiza ugatega umutwe wawe bakawutera umwaku ngo bari kugusengera bagushyizeho ibiganza bantu buzuye amaraso ku biganza bafite imigambi mi mu mitima yabo bagiye kugusengera ibyo bitandukanye n'ibyamako bitavuze neza ko hatari abantu bubaha Imana kandi babifite mu mitima banabigendera bafite ubumuntu na kugutereka hariya ho ntacyo bivuze ntacyo bimaze kuko ikinyoma kimaze gufata intera ndende ikinyoma kimaze gufata uruhande rurere kizira cyamaze gukandagira hera uko mbivuga ntabwo wakagombye kuzana ibintu by'amatwara FPL mu rusengero umuntu yagiye gusenga Imana FPL ifite byose ifite igihugu ifite imihanda ifite ibibuga arizo namaze agombye gukorerwa ariko ngo bahamure babaturage nuko bigenda ntabwo abanyarwanda bakagombye kumva neza ko hari umuntu idini madini mpora mbivuga moja wapo ni business baba bakora business bibereyemo kuko ari gushaka Imana mpora mbivuga buri munsi ntabwo wajya gusengana n'umuntu utagira inkweto kandi ufite imiguru itanu ngo uwo muntu nawe yumva ko uwo Yesu muvuga agira neza umuntu akaba yambaye agatenge katubaguritse nagiye mbibona abandi nabo bari kuzunguza amabuno mu bitenge buri cyumweru buri sabato batibuka bakene babana ahubwo bakabanyega ngo ni abanebwe ntibakora umuntu akaba azi ko ahingisha umuntu basengana ari umukozi wariko ntamumenyera ifunguro ku munsi wa y'amasengesho ibi byose ntabwo nshobora kubereza agaciro jyewe ibyo icyo nzi ko Uhoraho ntabwo ari mu mitima y'abirasi Uhoraho ntabwo ari mu mitima y'abirasi aka kanya ndareba uko abanyarwanda bafungiyeho imipaka kugira ngo bashire abanyamadini nta kintu bavuze baracegetse je biriya bintu bavuga ngo bafunze imipaka ngo Rwanda ngo nigo oya iriya n'imigambi mibisha
Uganda ibifitanye nizo ntoragura za mahoro yugizaho zari za Kagame kugira ngo babone uko bumvisha umunyarwanda aboreremo ko ntibyumvikana yo umuntu umbwira ngo hari amahoro nteze kuri Museveni ntabyo kiretse niba ari babandi babyononye babaza uko babisobanura birashoboka ariko kuri jyewe ibyo bizi nyuma ni igitekerezo cyanyuma tumaze iminsi twumva ngongo imipaka ibiki n'ibiki uduteatre bakina ariko biriya byose genda avuga nti oya nuko abanyarwanda ntibigeze muri kameremere yabo ntibigeze bamenya ku burenganzira umuntu abwiha burenganzira umuntu arabwiha ndabyibuka kera nyiri karengera ku kibuye niga muri science zimene ntacyo yari intwaye ariko sinayikundaga mako na gasimba ntazi ukuntu gateye nabwiye direct ndamwana numva rero directeur yewe nubwo nje muri science zimene uyu mwanya mwama yo muri science zimene mwebwe mujya gutoranya abanyeshuri n'amaclasse muzabage ntabwo nyimvamo directeur ngeza hayo ja arandeba ari umugabo muremure cyane uvuga amagambo make ariko kandi utoroshye arandeba ni n'umupasteri yewe yari muri babahanga ngo babandi bantuze bani bari komisiyo ya Gideon nabo bandika amabibiliya ntumbaze arandeba ambaza ibibazo bibiri arambwira ngo jya mu ishuri ngenda ntishimye nyiga mu mwaka ndabane nge ntago nzajya mu wa gatanu muri science zimene yewe rero na yamana nyinda abantu z'ibindi ugomba wowe kugenda hariya abakuru babyemeye ugomba kugenda hariya ibukuru babyemeye ntaza kuvuga bakuru mugatangira muvuga ibindi ndagenda nicira mu wa kane muri commerce comptabilité yari sinzi ko bakitaga ariko cyari cya economy ko twibwe ntabwo twizeye koko kwize comptabilité ubwo rero nta nubwo natangiranye n'ama comptabilité analytique budgétaire directeur ntiyarahari icyo gihe sinza manama yararimo aje washize ibyumweru bibiri abandi ntabwo bari bazi ko mako yihaye section baragenda bajya kubihindura mu bitabo ngiye muri direction sinzi batwishyuzaga activity tewe ntiwishyuye ati muri heshuri tige narishyuye ati muri heshuri ati muri comptabilité ngo wiga muri comptabilité nti ntabakuru barabyemeye ati abakuru twarabivuganye ariko ntiyaraza abakuru navugaga bariho ngo genda bwo mu Rwanda bati wasanga cyaragiye muri ministeri kikajya kubihinduza nuko nize comptabilité ubwo ndagira ngo nkubwire ngo iyo umuntu akwatse uburenganzira bwawe iyo umuntu akwatse uburenganzira bwawe biba aba ni nk'aho abagufunze umunwa kandi ugufunze umunwa burya ngo bagufunze n'agafuto iyo mujye mubyumva ntabwo wajya kunyutariye ubwo rero ikintu mvuga ku banyarwanda nuko hari ibyo bemera abanyarwanda bamenyere gukoma amashyi ntabwo bashaka kubaho nk'abantu banyarwanda bakunda gushimagizwa no gushimagiza ntabwo byumvikana ukuntu gye sindi kubyumva ukuntu umuntu yambaniraho umupaka ngo sinze gusohoka ngo kugira ngo ntabwo biza ariko impamvu nuko abanyarwanda bakunda ubusabusa umuntu arareba akareba ibyo afite akavuga ati reka bazabinsindeho ba mu karoti nawe aravuga umudugudu ugiye gushya ugiye kurimburwa ati reka ati nayo yamaze uti niyo ya mitungo yose rwose mbisige niko abanyarwanda bameze ariko ibintu bakombye kumva ko umuntu arasenya ugatangira kuri zero ariko bizima kuko ntabwo byumvikana sindabyumva ukuntu umuntu bamwirukaho abandi bagashungera bajya kugutera urushinge genda wabwiza ukuri ko niba hari ibintu bya mbere ntinya imiti yo kwa muganga ndayitinya
iyo yose n'uburozi waguteye wangana n'ubundi burozi bushobora kukwinjiramo none umuntu akugutera ikintu utazi utanemera ntukorora nta n'igicurano ufite bakwirutse ku musozi mwabonye umurwayi birukankaho umurwayi wirukankaho n'abaganga yabasize atari umusazi ngo bajye kugutera urushinge abandi bakabirebera abandi bakumva ko bari gukorera leta abandi bakumva ko bari gukorera ngo FPL yabahekuye yabamaze ntabwo bijya biza mu bwonko bwanjye ariyo mpamvu ngo imana bavuga hariya muri kiriya gihugu yaratembereye irahuniye izabyuka ryari izagaruka ryari hari indirimbo nakoresha mu kiganiro cyatambutse ya y'umusore bita Bernard kanze ndebe kose hari ibintu bitaza mu bwonko bwanjye ikindi kimbabaza nuko burije njya kumva nkumva abantu imana umuntu nibyo yari kwikorera akabiteruza imana ntamenye ko imana bayisimbuje ikinyamaswa FPL muri kiriya gihugu byinshi cyane ari ibintu bijya bimbaza byinshi cyane nkaba nti imana ko kirihangana gute umuntu umukristo ashobora kuba avuga ko yizera Kristo akizera na FPL ibyo bintu simbyumva ukaba wemera uramya uhoraho ukaramya na FPL hari ibintu ntabona simbizi abanyarwanda ukuntu bateye pasiteri niwe mucuruzi wa mbere mufite muri karitsiye cyangwa mu mujyi pasiteri niwe urangura karanguza uwo muntu yarangiza ngo mufashe abakene kandi n'ideni ntabwo ashobora kurigwa ba pasiteri nk'aba benshi cyane reka da agize kuba pasiteri agize kuhabwa amaturo agize kuba umucuruzi agize kuba umuvugizi wa FPL uwo muntu ari kukujyana ku Imana hari ibintu simbyumva muzagenzure murebe ba businessman benshi cyane n'aba pasiteri gute ibintu wabivanga niba ari pasiteri koko witangiye umurimo kuki yongeye guhangayika akaba agiye mu byo gucuruza no kugira gute kandi apangirwa umushahara uyu mupasiteri arasimbutse nanone agiye kuba umuvugizi wa leta koko mu mbwizi ukuri u Rwanda rurajyahe ikimbabaza rero nuko mbona abanyarwanda n'ubundi bakomeza gukanura umuntu akaba abayeho mu buzima bubi yatewe n'ubuyobozi bubi yarangiza umuntu yamuhereza igikoroti cya 50 ngo imana igize neza cyane nibyo ndabyumva ubwo ufasha arabubonye ariko se azi impamvu abayeho nabi mu buzima bubi iyo mpamvu arayizi azi kimubuza ubwisanzure ntari kureba ya politiki mbiri kutuma adashobora kubyaza umusaruro isambu ye ntari kureba ya politiki ituma hari hatemerewe kugera
ntari kuri ya politiki ituma nakatoye bagatwara warangiza byose ukabyegeka ku mana gusa ndashimira imana ko harabo yarukuye mu byukuri ibakiza icyo kinyamaswa kibahiga mu ishyamba ariko abanyarwanda ni bakane bareke kwitiranya imana ntabwo ushobora gusenga FPL ngo ngire usenge n'imana kirazira sine FPL gusa namajyaka yose ku isi hari ibyo tugomba kubumviramo hari n'ibindi tugomba kwati kirazira iyo bitameze uko nguko rero menya ko ibihugu byacu byo muri Afrika usibye ubujiji gusa imana yo tuyivanga muri byinshi ariko tuba tunayibeshyira ntawe mbujije kwemera ariko ukwemera kwa kujyanye n'ibya FPL ibyo ntumbaze rwose muri antunga ntimumbaze abasenga ni musenge ariko gusenga bitari mukuri bitaciye mu bwonko nabyo ndumva ko ibyo ngibyo mako ntabyo nakurikira sawa rero nagiraga ngo mvuge kuri ako kantu kubera ko ibi bintu bikunda kwimonogoza kandi mafite impamvu mbivuze abantu babanze bave mu bwoko umve ko imana atari rwa rusimba ruza ngo ruryane cyakintu kikigome kiza gihubuka kibuza umuntu gutekereza no imana iguha gutekereza kandi burya umuntu mwiza nupfa apfiriye abandi kuruta uvukiye kurimbura abandi burya abapfu baratandukanye iyo umuntu apfuye agira ngo abandi babeho uwo muntu ntabwo abapfuye abayimutse hari abantu imana yagishyiraho ku isi muri sosiyete muri miliyoni y'abantu igashingamo umuntu ugomba kubitangira kugira ngo iyo sosiyete ikomeze ibeho none wowe urajya kuramya cya kintu kigomba kurimbura sosiyete abantu no ntabwo tubyumvikana rwose ntumbeshye ngo uri pastor ngo uravuga ubutumwa utaravuga ibi bya FPL ntumbeshye rwose aho ngaho waba uri pastor mu idini ya shetani ibyo ndabyemera ariko kumuremye kuhoraho kirazira soneka mbaseze rero mbasezeza aka karimbo kamako abapagasi pagasi kamako ubundi tuzongera ubu masaha yagiye nsigaranye amasaha abarirwa ku ntoki zitarenze ebyiri kugira ngo nge mu bindi byo gupagasa ubwo turi kumwe sigara n'aka karimbo kamako ubundi mwirambire aho muri Hey, I'm on my Paris. Bambi pinja, how much more she do come on for an anuman to open Banda who moves in Banda Mochizi, Angoni, and Basilure, my Yanji, Yabi, and Yakandara, me, so we saw Giris and Gutanji, that could be spending who are Motwe, which you did is our Chiri, Amarenga, Kurama Korenje, Avasa, Hawe, Umutimana, Anjera, Digizira, Korana, Numan, the Mubaru, Chile, Durema.
records, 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 records,